Hello, nitwa Frank Mugisha. Uko mumaze kumenyera kuri Ubukire Academy TV, uyu munsi nje kubaganiriza kuri secteur ya transformation alimentaire. Ni gute ushobora kuinvestisa nawe muri iyi secteur, kuko iyi ni secteur itaraba developpe muri Afrika, itaratera imbere, itaragera ku rwego nta nubwo twavuga ku rwego ruri moyen, iracyari hasi cyane. Ese wowe ni gute ushobora gushoramo imari yawe kugira ngo mu myaka iri imbere ube uri multi millionaire? Niba ari ubwa mbere uje kwica no tuganira ku bintu bitandukanye bijyanye na développement personnel, motivation, entrepreneuriat ndetse na investissement, turagushishikariza gukora subscribe nawe kugira ngo uzajye ubasha kubona video zacu zisohoka buri cyumweru, kugira ngo umenye ibyo tuba twaganiriyeho kuko nawe bishobora kukugira. Ubushize twaganiriye kuri secteur ya agriculture. Muri video y'ubushize ndaza kwibashyira hejuru murebe, abatarabashije kuyireba muze kuyireba, ariko iyi ni secteur iri en boom, ni secteur iri ku explosa cyangwa se ishobora no kuzexplosa noneho si ubu ngubu gusa no mu bihe biri imbere kugeza mu myaka ya 2050 izaba ari secteur iri kuexplosa cyane. Kubera iki? Twabivuze ubushize, kubera ko Afrika ni umugabane uzaba ufite demografi iri hejuru cyane muri 2050. 2050 ni Afrika izaba iri surpeuplé, izaba ifite abaturage benshi cyane bazikuba kabiri kuba ariho uyu munsi. Urabyumva neza ko icyo gihe bisaba ko uba wabyiteguye nka visionnaire, nka entrepreneur, kugira ngo uzabashe nawe kuba uri mu bantu babasha kugaburira aho baturage bose. Twabivuzeho muri video y'ubushize, tugaragaza ko abantu benshi, Abashinwa, Abahinde, Abanyamerika, Abanyaburayi bari kumanuka muri Afrika bakajya kugura amasambu, bakajya kuinvestisa mu buhinzi. Ese utegereje iki? Iki ni cyo gihe kugira ngo nawe ubashe kuinvestisa muri agriculture ejo bundi uzaba uri multimillionaire. Iyo mbivuga kuba multimillionaire, abantu ntabwo babyumva, ariko ntabwo ari inzozi, ni ibintu biri real, ni ibintu bishoboka, ni ibintu bifatika, ni ibintu byizwe neza wabikora ushobora kuba nawe multimillionaire. Niba abakanaka benshi cyane tuzi twagiye dutangaho n'ingero nyinshi baba abamiliyoneri si uko babivukanye, ntabwo babivukanye, ntabwo ari ibintu uvuka ko wati ngize heritage ihanitse ngego, ni bakeya cyane batanabarika, ariko abamiliyoneri bose barabiharaniye kugeza n'uyu munsi bakabigeraho. Nawe ushobora kubiharanira, ni ukubwira secteur ushobora gushyiramo imbaraga ukabasha kuzaba multimillionaire muri icyo gihe. Uyu munsi rero nagira ngo tuganire kuri secteur ya transformation alimentaire, uburyo ibihingwa byose muri Afrika bikiri ku rwego rwo hasi ku buryo nta transformation ifatika twavuga ko iri ku rwego ruri moyen, nta nubwo twavuga ko ruri hasi cyane, ntiragera no kuri level medium level, oya biracyari hasi. Ibihingwa byose iyo ugeze no mu masoko yo muri Afrika, si mu Rwanda cyangwa Burundi n'ahandi henshi cyane, no mu bihugu bitandukanye za Ethiopia, twavuga ko wenda ziri mu bihugu bimwe bizamuka bitera imbere muri secteur ya industry, ariko biracyari hasi cyane. Iyi ngiyi rero ni secteur ushobora gushyiramo imbaraga nyinshi cyane uyu munsi, ejo bundi ukazaba uri mu bantu bakeya bateye imbere, mu bantu bakeya bashobora gutransforma produits ziri cultivé localement, produits zihingwa, ibihingwa mu gihugu utuyemo ukabasha kubitransforma kandi bikagera ku bantu benshi. Iyo ni domaine abantu batareba neza cyane, ariko nagira ngo ni domaine mu by'ukuri irimo opportunite zitabarika, kuko twabirebeye no mu buhinzi, iyi ni domaine nayo irimo za opportunite nyinshi cyane. Wowe nka visionnaire
entrepreneur. Ese niki wumva utegereje niki ubura kugira ngo ubashe kuinvestisa. Ubashe kuinvestisa. Nawe nganiya n'umuntu umwe misi mike ishize amwira ati fita amafaranga agira ku 100,000. Ariko ntacyo ndi kuyakoresha araryamye gusa kuri kuri konti 100,000 by'amayero yamwiraga. Ati araho ngaho ndacyatekereza ikintu nayakoresha, ikintu wayakoresha. Ese uzatekereza kugeza ryari? Abantu barahari benshi bafite amafaranga menshi badakoresha. Nta nubwo bikeneye kuba ufite amafaranga. By the way, ushobora kuba udafite n'amafaranga ariko ukayashaka, amafaranga arahari. Arahari, hari za institution nyinshi zitanga amafaranga, hari Bank Mondiale, hari ibintu uburyo bwinshi bushoboka amafaranga abonekamo. Ariko upfa ku impamvu nuko abantu batabizi, batabimenya, abantu bicwa no kutabimenya wa mugani. Ariko icyo si ikibazo kuko Ubukire Academy nicyo twaziye, nicyo tubereyeho kugira ngo tugushishikarize, tugukangure, tukwereke n'ibyo utaruzi, naho utaruzi wakura n'ubushobozi tubukugezeho kandi ubashe gutera imbere. Ibyo byose birashoboka. Uyu munsi rero icyo ngiye kuganirizaho ni secteur ya transformation. Ese ibihingwa muri Afrika ni gute byaba transformé? Ni gute twabihinduramo ibindi bintu? Ni gute byajya ku isoko biri byaciye mu ruganda? Akandi ndakantu gatoya mvugaho kuri iki ngiki nuko abantu iyo bubishije uruganda kumva ko ari n'ibyabaherwe nyine nibo binjira mu nganda gusa. Ese nkanjye munuciritse nakora uruganda gute? No, najya nkubwira uyu munsi ko bishoboka. Nawe ushobora gukora uruganda, ushobora gukora uruganda kandi ugatransforma produit, ugatransforma ibihingwa iwanyu ukabasha kubigeza ku isoko riri wide, isoko international, isoko mpuzamahanga. Tuvuga mpuzamahanga ntiwumve gusa Iburayi, Amerika. Oya, ushobora gutransforma ibintu aho ngaho utuye, mu gihugu utuyemo, sinzi aho utuye, i Burundi, Congo, Uganda, mu Rwanda, aho uri hose ushobora gutransforma igihingwa runaka ukabasha kugishakira amasoko mu rwego mpuzamahanga mu bihugu bikikije igihugu utuyemo. Ibyo ngibyo birashoboka cyane. Muri iyi video rero reka nguhe ingero ebyiri. Ushobora gutransforma guhindura biciye mu ruganda, ushobora gukoresha nk'inyanya tuvuge. Inyanya, murazizi inyanya. Inyanya naho zendeba kandi ka video mu gihugu cy'u Rwanda, aho bafasha abaturage bavuye muri Congo cyangwa se ndumva ari muri Congo, bafite udusosi tomate batunyanyagije hasi kubera ko ngira ngo bari bakoresheje magendu kujya gushaka magendu cyangwa se bitemewe icyo gihe kubera imipaki ifunze ahari. Ariko ikintu gihe natekerejemo, ikintu nabonyemo, nuko ni gute umuturage agenda muri Congo cyangwa hehe akajya kurangura twa sosi tomate duturutse natwo mu Bushinwa ahantu kure cyane, akajya kuturangura kugira ngo aza ducuruze mu Rwanda abashe gutunga umuryango. Ese les entrepreneurs, abantu mukeneye gutera imbere, ushaka gutera imbere gute? Niba tutari capable yo kubasha no gutransforma même les produits dufite iwacu, duhinga iwacu, guhaye urugero rw'inyanya, ubashe gutransforma inyanya uzikoremo twa sosi tomate, uri mu gihugu cy'u Burundi, uri mu cy'u Rwanda, Uganda, Congo, aho uri hose nta hadahingwa inyanya. Inyanya zirahingwa muri ibyo bihugu byose henshi hashoboka. Ariko ikibabaje ni uko umuturage aracyajya gushakisha sosi tomate muri Congo, nayo ivuye hehe? Ubushinwa. Kandi ivuye mu Bushinwa ni pirate.
niza produit additif buzuzamo gusa mbese ubi nta nubwo yabirebera ubuziranenge ni ibintu biraho ngaho birimo ama produit chimique menshi cyane ikibazo kubona abantu dushobora guhinga inyanya ariko tutabasha kuyitransforma ushobora kuyitransforma rero wowe nka visionnaire wowe nka entrepreneur nicyo ngushishikariza kugira ngo urebe secteur urebe ikintu wakora urebe ikintu wahitamo hitamo secteur ya transformation chaque produit ushobora gutransforma ngo hari urugero rw'inyanya ariko hari n'ibindi byinshi cyane tukigendeye kuri urwo rugero rw'inyanya ushobora gukora izo sauce tomate ni ibintu byoroshye cyane ni ibintu byoroshye ariko bifatiye icyemezo cyo kuba ngiye kwilansa ngiye kujya muri domaine ushobora kugura machine yo gukora transformation ukayishyira ahantu ukayinstalla ahantu ugakora procedure zose zishoboka nubishaka tuzabiganira mu yindi video ariko izo mashini zirahari kandi zirahendutse ushobora kuyigura kuri Alibaba ni site nababwiye ko ushobora kugura ibintu byose mwifuza kandi ku mafaranga makeya cyane aho bya bindi navuga ko gukora uruganda atari ibintu bihambaye cyane ushobora guhera ku bintu bike biciriritse kandi bikakugeza ku bintu bihambaye kuri iyo site rero ushobora kuguraho imashini ukayinstalla ahantu ukaba ufite produit zawe wagurira abaturage wahingiza wabikora byombi ugashaka abakozi barahari babyigiye bizi ibintu bya food science uburyo bashobora gutransforma ama produit barahari ku isoko bicaye babuze akazi abo ngabo bose mushobora gukorana mushobora kuba akazi bakabasha gukora transformation y'izo produit ushaka ikiza noneho ni iki nuko isoko rirahari isoko nicyo kitabuze noneho kwa abantu bavuga se isoko rizavaye isoko rirahari nta muturage udateka ngo akoreshe sauce tomate ni benshi haba mu gihugu tuyemo isoko ryo rirahari ushobora kugemura mu bihugu muturanye ndetse ushobora no kugemura ku rwego mpuzamahanga kure cyane ibyo byose rero birashoboka icyo usabwa wowe ni ugufata umwanzuro ukaba wati ngiye nanjye kujya muri iyi domaine ngiye kujya muri iyi domaine nakora inyanya wakora ibindi ni byinshi cyane ni byinshi tuzaganiraho ingero nyinshi cyane fata urugero rw'imbuto iyo ugiye mu masoko uko natangiye mbivuga ureba uburyo bagurisha imbuto biracyari nk'uko zagurishwaga hashize imyaka 20 cyangwa se 30 niko bikimeze usanga imbuto zirarunza aho ngaho kwa kundi nyine kwa kera nta kintu gihinduka icyo usabwa ni iki ushobora kuvuga uti ngiye kwilansa noneho ngiye kujya muri domaine ya transformation ngiye gukora uburyo najya ngeza imbuto zikoze neza zisukuye neza zifite isuku nkazigeza ku bantu ukora sosiyete yawe ukoreshe logo nziza ugure amambalaje meza cyane ufate ya maproduit ugende uyaranguye mu isoko cyangwa se ku bahinzi directement ukorane na bose bajye bakuzanira izo mbuto noneho aho uzikorera uzitransforme neza ushaka umukozi ubigufashamo cyangwa ushake n'abakozi ubikore mu buryo buri professional izo produit izo mbuto uzitransforme neza uzikore neza n'isuku nyinshi cyane urebe ukuntu ubasha kugera ku isoko urebe ukuntu ushobora kugenda ugakorana n'amahoteli akeneye kugawira abakiriya babo urebe ukuntu ugenda ukorana n'amaresitora ari mu rwego rwo hejuru urebe uburyo ushobora kuyigeza no mu ma supermarket ukoreye ambalaje zigende zigurishwe hari abantu rega mu gihe tugezemo batagifite umwanya wo kugenda kwikatira inanasi gukora ibi n'ibi ariko wowe ushobora kubikora mu buryo buri professional ukoze neza bifite isuku bifite n'ubuziranenge kandi ukabona clientele nini cyane iki ngiki nzagisubiraho ubutaha tukidevelope ko ni projet nziza cyane ishobora gushishikaza ushobora gukora wowe ahantu utuye kandi ikakugeza kuri rwa rwego rwa multi millionaire nicyo tukwifuriza kugira ngo ubashe gutera imbere
ubutse academy nicyo twaziye nicyo tubereyeho niba ari inkunga wifuza ibitekerezo ndetse no mu buryo bufatika twandikire utubwite ifite projet ni nifuza gukora ese mwangira inama zihe ese mwafasha iki kugira ngo mbashe kwishyira mu bikorwa mbashe gutangira nta handi rero wakura inkunga nyizingizi atari ku Kira Academy TV niyo mpamvu duhora tubwira abantu tubashishikariza gukora subscribe kugira ngo banabigize no kubangi benshi cyane kuko ibi ni ibitekerezo byiza byubaka kandi bizakuzamura wowe wifuza gutera imbere ari uyu munsi ari nejo hazaza turakwifuriza rero success.